ni mukundane ku itegeko n'ibyanga ni kumbaraga uwo wanga ntaho uzamushyira hagira ubwitwa ngo umwihariko wa Yesu uko biri kose dufite Yesu hagira ubwitwa ngo impamvu ya Yesu mwisi ni iyihe nibwo mbagezaho hagira ubwitwa ngo ubufindo mwitorero imanije kureba waryisho wariwe abahanuzi bavuga ngo beretswe bateretswe abavuga butumwa baca amafaranga abahanzi baca amafaranga hagira ubwitwa ngo itware neza basimbura barahari imana yarambwiye ngo aho yagukuye hasigaye abandi itware neza Yesu nabyo n'amahirwe kubabwira ko ikintu cyose wakorana na Yesu n'amahirwe kandi ikigeragezo cyose yakuzanira nacyo n'amahirwe ndetse ubuzima Yesu yaguha nabwo ntacyo butwaye bwaba ubwo wishimira nubwo butakishimira Imana yacu nishimwe Yesu nashimwe nitwa Mukeshimana Emerita twe ku izina rya Mama Charlene nsengera mu Nyakabanda kuri paruwasi ndo mu mama w'abana batanu Imana ni duhana umugisha. Uyu munsi turaganira ndabaha ubutumwa bwitwa ngo impamvu ya Yesu mwisi ni iyihe. Mu butumwa bwinshi ifite bwinshi bugera muri 27 cyangwa na 6 harimo ubwitwa ngo impamvu ya Yesu mwisi ni iyihe. Kuki Yesu yararaguje ntiyubaka inzu Kuki Yesu bamukoraga mu bwanwa ari umugabo ntabatera ingumi Kuki Yesu yambaye rugabire ntiyambare congo Kuki Yesu bamutukaga ari umwami turi busanga isomo rivuga ngo nta mugaragu uruta Mfite ubutumwa bwinshi nshaka kubanza kubanyuriramo ndabaha ubwo butumwa ni ubutumwa burebure bufata umwanya munini ariko atari cyane Mfite ubutumwa bwitwa ngo kuki basenga ntibahinduke hagira ubwitwa ngo ibi bintu turimo ujye ubyitondera kuko bifite nyirabyo hagira ubwitwa ngo kuki bamenye isaha isoza amateraniro ntibamenye itangiza amateraniro hagira ubwitwa ngo kuki bahuguka mu byabo mu by'Imana bakazana impamvu hagira ubwitwa ngo ni mukundane ku itegeko n'ibyanga ni kumbaraga uwo wanga ntaho uzamushyira hagira ubwitwa ngo umwihariko wa Yesu uko biri kose dufite Yesu hagira ubwitwa ngo impamvu ya Yesu mwisi ni iyihe nibwo mbagezaho hagira ubwitwa ngo ubufindo mwitorero imanije kureba waryisho wariwe abahanuzi bavuga ngo beretswe bateretswe abavuga butumwa baca amafaranga abahanzi baca amafaranga hagira ubwitwa ngo itware neza basimbura barahari imana yarambwiye ngo aho yagukuye hasigaye abandi itware neza hagira ubwitwa ngo forode mu itorero imanije kureba ibyo mufite aho mwabivanye nimba atari biforoda ije kureba perime izareba diplome izareba ubupasiteri bwa forode ubwarimu bwa forode ubushumba bwa forode amazu y'amaforodano imodoka za forode ikintu cyose ufite utahawe n'imana
Imana yarambwiye ngo ije kureba ibyo mutunze nimba ari yo koko yabibahaye. Wirinde fraud. Hagira ubwitwa ngo abantu bashimisha Imana karimi mu giturisho ntibagire icyo bashyiramo. Imana yarambwiye ngo ni abanyamitwe bo mu itorero batera za haleluya z'imirambararo bagakoma amashyi ya special, ariko Imana yarunguruka mu giturisho ikaburamo amafaranga kandi bayafite. Hagira ubwitwa ngo mu mushinga ufite ujye uteganya gupfa. Nutazira impanuka uzazira uburozi, nutazira uburozi uzikubita hasi upfe, nutikubita hasi uzaryama usange wapfuye, impfu zirahari. Mu mushinga ufite uteganya no gupfa. Hagira ubwitwa ngo yikorere kuko uzayikenera. Nabonye nta rwego na rumwe rubaho. Nta muntu n'uyu ubaho utazayikenera. Naho waba uri. Yarambwiye ngo nimuyikorere kuko muzayikenera. Hagira ubwitwa ngo ibyo ukora byose umenye ko urubanza rukurindiriye. Naho nta muhanuzi wagukoraho kuko bibujijwe. Naho nta wakwerekwa. Kandi wagira icyo gutwa ariko izagukoraho irahari. Imana yarambwiye ngo ibyo wigira byose ujye umenya ko urubanza utazarucika uri we wese. Hagira ubwitwa ngo ayo wanyweye niyo mazi, andi ni ibiroha. Twanyweye amazi atwigisha kwambara ijipo igeze ku birenge, ariko ubu turi kunywa ibiroha bitubwira ngo nituzamureho gato. Imana iturinde ibiroha. Hagira ubundi bwitwa ngo suzuma umuhamagaro wawe uwurinde kandi ukore. Imana yarambwiye ngo mbere y'uko ukora uzabanze urebe nimba yaraguhaye akazi utazaba uri kudehira ubusa. Imana irambwira ngo uje guhana kandi je no kwihanangiriza. Hari igihe umuntu aguhana agasiga kwihanangiriza akakubwira ati n'undi munsi ntuzongere, nicyo ije gukora. Hagira ubundi bwitwa ngo umunsi w'Uwiteka. Imana yarambwiye ngo hari igihe cy'abantu hakaba n'igihe cy'Imana. Ubundi Imana yarambwiye ngo iki gihe turimo ni icy'abantu. Niyo mpamvu umuntu akuramo inda akanaririmba bigakunda, umuntu agasambana akanabwiriza ngo ni ukumanyura no gusatura, umuntu agakora amanyanga akaguma mu mirimo. Turi mu gihe cy'abantu ngo ariko igihe cy'Imana ntabwo uzayiririmbana, ntabwo uzahagarara hakuruhimbi, ntabwo uzabivanga bikunde. Imana yarambwiye ngo mu gihe cy'abantu ngo itware neza, ngo mu gihe cy'Imana kugira ngo uzabe uhagaze neza kuko ntizakomeza kurebera. Hagira ubwitwa ngo shanjoma y'Imana. Hagira ubwitwa ngo ubufindo mu bubatsi. Imana yarambwiye ngo abagabo bararira muri vase n'abagore bararira muri supurano, bivuga ngo bose bararira. Niyo usuzumye intambara ziri mu ngo zabo uyoberwa uwarenganye n'urenganywa. Ariko yarambwiye ngo yo irahagurutse, irahagurutse ije kureba umugore witwa Vashiti, ije no kureba Nabali. Mbese nakubwira ngo niwitware neza kuko nihaguruka ukiri umunyamanyanga ntibizakugwa amahoro. Hagira n'ubundi butumwa bwitwa ngo intwaro ni abacu bazifite. Intwaro yazihaye bene wacu. Ubu butumwa Imana yabumpaye muri 2017 hari akaga nari maze gucamo, hari agashyururu k'umuyaga. Imaze ijambo rimwe irambaza ngo mbese ntiwajyaga wirirwa umbaza ngo abantu basohoka mu itorero bate inti ngo wabonye uko barivamo? Inti nabibonye. Niyo mpamvu yambwiye ngo uwarivuyemo n'uwarimukuyemo bose urubanza rurahari. Ubwo ndakubwiye ngo witwararike kuba muri kumwe. Nashaka abari umunyamubiri ntibikureba, nashaka abari umupagani biramaze. Icyo nzi ni uko badahinga mu kwacu ngo baradusibira, ntabwo baducururiza ngo turahomba. Nibona bayihombye izabirukane bacungira umutekano. Ntihazagira urira kubera wowe, ntihazagira uwicuza icyatumye akizwa kubera wowe. Ucungire umutekano uwo mukorana mu murimo kandi ubane neza n'uwo muri kumwe mu rusengero mu gutanga amahoro. Ntabwo Imana izemera ko uyisohorera abantu cyangwa uhangayikisha abantu ba ntabwo byashoboka. Hagira ubundi bwitwa ngo abakire bo mu itorero. Abakire haleluya, abakire haleluya. Ntibahari nganze mbakubwire. Tugeze mu mwanya w'amatangazo, aho ni saa ngahe? Hafi saa sita. Matangazo nyine iteraniro rirarangiye.
Ntuzasigare. Mama ntuzasigare. Papa ntuzasigare. Ntuzasigare. Turabashaka iteraniro. Mwabumvise. Abantu Imana yantumyeho ni abantu umudugudu ujya usigaza mu gihe bashaka amafaranga. Nibo bakira Imana yantumyeho. Yambwiye ukuntu binuba, imbwira ukuntu mwitotomba, mukarira rimwe na rimwe ngo ntabwo muzongera gutanga amafaranga yanyu, buryo uvuze ngo nayawe numva ngusetse. Urundi ruhande nkakubabarira ngo nayawe. Nayawe koko. Ntabwo ari Imana yaguhaye. Uza abayashatse kukurusha abayabuze. Uza abantu bahinze ntibimere. Uza abacuruje bagahomba. Aho waboneye siho baburiye se. Ntabwo ari ayawe. Imana imbwira ibintu bibiri bitatu. Yarabanje irambwira ngo abantu bakora binuba babaka amafaranga mukinuba. Yarambwira ngo hitamo ibintu ni bibiri. Uhitemo kuyazana utinuba cyangwa izayakwambure iyahabanje. Kuko burya yaguhaye niyo yatwima. Irongera imbwira ibintu bitatu bizatuma ntawongera kuyakoka. Ngo icya mbere ni umunsi wapfuye tukagushyingura. Nawe urabyumva ntayo tuzongera kukwaka. Icya kabiri ni umunsi wasubiye waturutse. Ha handi nyine. Muri rya dini wavuze. Yemo ntituzagukurikirana. Icya gatatu ni umunsi wasubiye mu kabari ntabwo tuzagusangayo. Ariko tukiri kumwe. Uko tuyashatse tuzayakwaka mu izina rya Yesu. Kandi tuzayakwaka twemye kuko abakirisitu bubaka itorero, Abanyarwanda bakubaka igihugu. Yego. Hanyuma nimuyazane neza mutinuba muze dukorera Imana. Nidusaba kuyubakira tuyubakire. Nidusaba kuyigurira intebe tuyigurire. Iki dusabye cyose dukore kuko nayo mwatanze mu buraya ntimwayagaruje. Ayo mwazihonze. Ayo mwatanze mu bapfumu. Ayo mwatanze mu kabari ntimuzishyuza, nta n'umugisha wayo muzabona. Ariko ayo dutanga mu nzu y'Imana, Imana izatwongerera. Hanyuma ubu butumwa ntahanjya mbugarukiriza, Imana yantegetse kubunyuramo, kuko ubundi ni ubutumwa bwo ku cyumweru, ariko ngiye kubaha ubwo ngomba kubaha Imana yambwiye. Yesu nahabwa icyubahiro. Ndashimira rero Imana iduhaye uyu munsi w'inyongezo. Uyu munsi Imana iduhaye ntabwo ari uwo kugira ngo turye ibirayi yatubwiye. Uyu munsi ntabwo ari uwo kugira ngo twambare ibitenge yavuze. Ntabwo iduhaye uyu munsi kugira ngo tubone perime na diplome. Ntabwo iduhaye kugira ngo mubone abagabo abandi mubone abagore. Ntabwo uyu munsi uguhaye kugira ngo ugure ikibanza wubake inzu. Imana iguhaye uyu munsi kugira ngo utunganye ibidatunganyije. Yesu nashimwe. Hari abantu bansabye rero ngo ntange ubuhamya ariko ntabwo ndi bubutange. Icyokora hari abantu bajya bambaza ngo mbese mama Charire ibyawe bizagereza he. Ubwo ndabashubije abantu muri rusange. Iyo bambajije ngo ibyawe bizagereza he, mpita mbabaza ngo mbese ibyanyu mwebwe bizagereza he. Mbese mpita nkubaza ngo wowe agahinda wicaranye n'agasirimu. Ubwo mbashatse kukubaza ngo wowe ibyago urimo ni VIP. Mbashatse kukubwira ngo agahinda kose ni agaki. Nawe ko wicaranye ni agaki. Ubwo ndakubwiye ngo iyakwanitse niyo yanyanitse. Hanyuma izakwanura ni nayo izanyanura. Wese yarakoroheye. Mutima amasharire rero niwe warushye wenyine. Wowe urorohewe. Uvuga ngo ikote rirahisha. Uvuga ngo igitenge kirahisha. Uvuge ngo bazirahisha. Nawe baguhaye mikoro wavuga ko. Hanyuma ko ikintu bishoboka usengera nanjye ngusengere. Iyatabaye abacu ba mbere natwe izadutabara. Ntabwo ari twe yigirijeho nkana. Ntugaseke mwene so. Yego. Kubera ko namaze kumenya ko buri wese yicaranye akagahinda. Yego. Umuntu agira umugabo umukunda ariko akabura icyo amuha. Yego ni ukuri. Yego rata. Ku buryo umugabo ataha ati mugore wanjye mwiza wiriwe ute. Yego rata. Yanaza ati sheri wiriwe neza. Ariko ugasanga mu ikofi nta na 500. Ubwo se koko zagahinda. Ni agasirimu se. Ni aka VIP. Hari undi utaha. Yego rata. Akagutera iki? Ingumi. Ya
yarangiza agakoramo bibiri ati ni cyende kijye kugura ibirayi ukararira ingumi niki ako ni agasirimu akavya ipise nakaye ubabona museka yagira ngo nta bibazo mugira ubabona mwicaranye bene so yagira ngo ibyanyu byarakemutse twagiye dusengera iyo mwicarana abantu ngo baragumiwe ngo barakaranitse wese ko wagezeyo wasanze yiki urwikoreye ku mutwe nka ntuze iyo muri gusakana ngo bazikoreye ku mutwe nambe nabo babonye izo bikorera we ntiwabuze n'urwo wikorera mwagiye musengerana tugakundana imana iguha ibiryo ikakwima inda yo kubirya umwijima n'umutima bikaba biteyemo akoko siko ukarya ibitogosheje abapagasi bawe bari bikaranze ari we wabiruhiye ako ni agasirimu wiseka ngo ntago nize nawe warize urakabura ntiwibagiwe ko wanize reba imyaka uyibitse ubwo se urinda uvuga ngo umwana we nta bwenge afite bwo mu ishuri wowe ubwo wawe ntiyabuze minerivari abawe barabufite ariko nta minerivari erega buri wese imana ifite aho yamukoze kandi ibyo yakoze ntabwo ari ukugira ngo dusenyane yagira ngo twubakane undirire nanjye nkugire guterata nkuririre ubundi dutegereze imana ni muri ubwo buryo nanjye nyirindiriye ubwo nanjye ifite akanjye ariko imana izatugirira neza nimuhumure hanyuma nimunyemerere turebe ijambo ry'imana turebe muri Yohana ibice 14 ntabwo igihe kiragera nimunyihanganire 14:6 14:6 muri Yohana mureke mbabwire Yesu namwe ari bo banyure Yesu nimbabwira Yesu muri bufashwe haleluya Yohana ibice 14:6 Yesu arababwira ati ingenzira n'ukuri n'ubugingo abujya kwa data ntamujyanye turebe Abaheburayo ibice 13 umurongo waho wa 7 duhere kuri 6 Abaheburayo ibice 13 umurongo waho wa 6 nicyo gituma tuvuga dushize ubwoba tuti Uwiteka ni umutabazi wanjye sinzatinya umuntu yabasha kuntwara iki mwibuka babayoboraga kera bakababwiziza ijambo ry'Imana muzirikane iherezo ry'ingeso zabo mwigane kwizera kwabo Yesu Kristo ko yari ari ejo na n'uyu munsi niko ari kandi niko azahoraho iteka ryose Imana nishimwe iri jambo ry'Imana rero rijyanye n'ubutumwa ngiye kubaha bwitwa ngo impamvu ya Yesu mu isi ni iyihe Yesu Kristo ni we ki ni we nzira iyo ntangiye kwigisha ntangwa ubu butumwa bwangiriye umumaro kuva nakizwa nava mu basilamu ubutumwa nabuhawe kera Imana icyambere impamagara mva mu bayisilamu nitwa Kahusina nasariraga hariya kwa Kadafi Nyamirambo irambwira ngo ni njye uguhamagaye irambwira ngo kandi impamvu nguhamagaye ngo shyize amagambo y'ubugingo mu kanwa kawe irambwira ngo kandi abantu benshi bazajya mu ijuru kubw'amagambo shyize muri wowe hanyuma igenda inganirira inyere ku buzima bwa Yesu yagiriye naha ni nkaho yari imbwiye ngo ibintu Yesu yakorewe nawe bizakubaho nubwo batazambamba nubwo batazantera imisumari ariko ibyo bantera birahagije amina hanyuma inyigisha ukuntu amina Yesu atigeze asekerwa na bose kandi inyigisha ukuntu Yesu abamurwanyije bari bene wabo kandi inyigisha ukuntu yego nzajya mbwiriza bamwe mugafashwa abandi mukandakarira hanyuma inyigisha ukuntu nta mugaragu uruta shebuje burya niyo mpamvu ntajya nshogura naho namara kubwiriza ukampurushye nahita mvuga ngo nta mugaragu uruta Yesu Kristo ni we nzira
umva nje kukubwira ngo niwe nzira ntabwo inzira ari umuvugabutumwa ntabwo inzira ari umuhanuzi nsinje kukubwira ko umushumba ari we nzira ntabwo ndibukubwira ko pasiteri ari we nzira mwarimu ntabwo ari we nzira Yesu Kristo ni we nzira ikindi ni n'ukuri ndetse n'ubugingo ibi bintu uko ari bitatu inzira ukuri ubugingo bivuga ngo yujuje ibyangombwa bishatse kuvuga ngo niwe tugomba kwigira kuko niwe nzira y'ukuri kandi ni inzira ijyana mu bugingo ntabwo ari ijyana mu birayi ni inzira ijyana mu bugingo ntabwo ari inzira ijyana muri etaje ni inzira ijyana mu bugingo ntabwo ari inzira ijyana muri promosiyo mu kazi ni inzira ijyana mu bugingo burya niyo mpamvu abenshi yahamagaye yabimye ibirayi ikajya ibaha ibituma mudapfa hanyuma mwaje muzi ko ari inzira y'ibirayi ariko ndashaka kukubwira ko ari inzira y'ubugingo abantu bazi ko ari inzira ya diplome oya ni inzira y'ubugingo babigishije nabi namwe mwumva nabi ubu niyo mpamvu mwese mbese murashaka ko abayoboraho mudepoza ariko ni inzira y'ubugingo amina bishatse kuvuga ngo tugomba gufata imico nk'iyo yari afite amina tukarwana nk'uko yarwanaga bivuga ngo nimba hari aho twasomye yigeze ahangana natwe duhangane ariko nimba atarahanganye ntabwo twemerewe guhangana bivuga ngo nimba Yesu yarageze ikuzimu agatsindirwayo bivuga ngo natwe uru rugendo ntituzarurangiza tuzatsindwa ariko nimba yaratsinze biravuze ngo nanjye nzatsinda iterabwoba nirimve amen muhavuga ngo imbaraga zamuvanye ikuzimu ikuzimu bishatse kuvuga ngo ni imbaraga zikomeye ntaho zitakuva mwibuke ko yari ari mu maboko ya satani shebuja w'abadayimoni njya kukubwira ngo aba badayimoni bari kuzerera hanze baturwanye na shebuja maze ntiyamushoboye ubwo bakamubashije natwe emetando ntabwo bazatubasha ni ukuri mva kuri iyi nzira amina kandi mba ikindi hari ikindi gikwiye kuguhumuriza nimba uyu mwami w'abami yarambaye rugabire yarambaye rugabire kuba wambaye inkweto ihenga ukaba baguhukuburira wenda izatetara ku muhanda ujye ugenda bisumbanye ntabwo ari agashya nawe yambaye iki kuba utagira imyenda bakaba bagukuburira ukaba warambaye imyenda ikagucurira ntabwo ari agashya burya ntabifata nk'agashya kuko na Yesu yambaye ikanzu iyo imwe arinda agenda ntabwo guhinduranya imyenda ari itegeko kandi niba Yesu nta na shamburete yagiraga yararaguzaga wikinubira ubukode unabitiriyemo gapfuru ukodesha ntabwo ari agashya kuko nawe yari umwami w'abantu ntiyigeze agira inyubako kandi yari kuyubaka ijoro rimwe cyangwa amasegonde Yesu mwibutse ko yarinze agenda ari umusore ntabwo yashatse burya niyo mpamvu kukujyana uri umusore nta kibazo kuko nawe yagiye ari umusore niwe nzira yatubereye urugero mu buryo bwose yatubereye inzira reka nkubwire ntacyo Yesu atatubwiye bahoze bavuga iby'abakozi b'imana no gukorera imana njye sinayigoye njye yarambwiye ngo abantu benshi bazatungwa no kuvuga ngo ariko uzatungwa no kuvuga icyo nkubwiye ntabwo nayiruhije apfa kuba ariyo imbwiye ngo nimvuge apfa kuba ari nyakubahwa rega wivumbura ku nkono ukarara utariye ubundi se wayihenuraho ukajyayo ngo mu ijoro niho intebe yayo iri mu isi ni intebe y'ibirenge byayo ngo ni kuzimu igerayo wayicikireyo
ubundi suri ndo yicike gutwaye iki kubu hake bwa yari bwiza kwaje mu mana dufite ibiro 46 ubusa dufite binga kwaje dutuye mu manegeka ariko turi mu nzu z'ijana 10 kwaje dukuburirwa ariko natwe tujya kwigurira ubundi tukidodeshereza ubundi sura mutatwaye iki amen ni wenzi kandi nukuri ndetse n'ubugingo Yesu yarantangaje rimwe ngo umuntu yaramubwiye ati wanyemerera rwose mwami nkajya gushyingura Yesu ateye ubwoba ibyo muri musimbizi ati reka bapfu umuntu ubuza abantu gushyingura ko twese tubyubaha hari abantu bajya bavuga ngo simba atahira ubukwe nimba Yesu abuza abantu gushyingura ubukwe nibwo azanyemerera kubutaha ivuga butumwa nkarihagare ubundi bamutangirira mu muhanda bati muzane imisoro uriya mugabo yari akomeye ngabwira umwigishwa ati genda ku nyanjuro habona ifi umva umwami ariko kandi arayibaga Yesu yari umunyamahoro kuko atababwiye ati ntawo mbahaye yari umunyamahoro Imana itugirire neza nongera ntangazwa ahandi yego ngo bamuburaga bavuye mu materaniro ngo mama we n'abarumuna be yego na bene nyine ngo barimo baramushaka bati Yesu mama we yakubuze na bene nyoko Yesu ngo arababwira ati data